Rwanda gihugu nkunda twasigiye n'abasogokuruza bacu Rwanda ya gihanga ngoma ijana twebwe abana b'u Rwanda tuzakubaka amaboko yacu azakorera u Rwanda abakuru abatoya twese tufatanyije hamwe kubaka urwatubyaye Bakunzi bacu bakunzi b'urubuga ukuriganza twongeye twaje kandi twaje neza twaje mu mahoro mu rukundo butabera n'umurimo tubasuhuza mwese aho muri hose mugire amahoro turabakunda kandi iziteka niteka duhora twishimira ko urukundo koko rwaganza mu banyarwanda rwaganza aho turi hose mbasuhuza cyane rero abari mu gihugu abari hanze yacyo abari hirya no hino mu migabane igiye itandukanye abanyarwanda aho muri hose mugubwe neza kandi muryoherwe n'ibiganiro tugiye kugira nonaha rero ngira ngo tumaze iminsi turi mu biganiro bigiye binyuranye kuri politike y'igihugu kuri politike y'u Rwanda rwacu ndetse cyane cyane tunibanda ku bibazo tukanashaka n'ibisubizo ku byabaye ku biri kuba ndetse tukanashyiraho n'ubusesenguzi bwacu n'icyo ngicyo twebwe ukuriganza twiberamo ariko hanini tunanavuga n'ibibazo by'abaturage ibibazo byugarije u Rwanda ibibazo byugarije abanyarwanda karibu rero tugiye gusangira uyu munsi ikiganiro cyiza tugiye gusura urugo rwo kwa Barafinda Segikubo Fred turaganira no turi buhasange byose ngo abaruda babiteguye reka duhamagarayo gato turyoherwe kandi duvugane muri iki kiganiro tugiye kugira bakunzi rero bacu urubuga rwacu kuri ganza tukaba dukomeje gukurikira ibindi bice by'ikiganiro twagiye tugirana na Madame Barafinda nkuko mwagiye mukurikira ikibushize ibingibi byo nagira ngo mabwire yuko ari ibindi bike turagira ngo dukomeze dukurikire n'iki ngiki mbasaba kugira ngo mugikurikire do A a Z ibikubiyemo ibyo umudamu abwira abadamu bagenzi be ibyo avuga ku mfungwa n'ibindi byinshi cyane muri bukurikire mu iki kiganiro akarengane kare ibyo Barafinda yari yaravuze bizaba n'ibindi byinshi ariko kandi nanabibutsa gukora subscribe like ndetse na share ku biganiro byacu twungurana ibitekerezo mugubwe neza rero ariko ubu ngubu hariho
hariho vague cyangwa se hariho umuvoma yo gufunga abantu cyane muri iyi minsi. Murabona abanyamakuru ba Cyuma barafunzwe, ba Theoneste mu Mubavu, ba Karasira barafunzwe, ba Idamange barafunzwe. Muri makeya ibyo byo mwebwe mubibona mute? Tuba turimo tusaranganya nk'ibitekerezo, tuba dufite uburyo twagiye twerekana umurongo wacu uko tubona ibintu. Wenda mu bantu bavuzwe cyane babanje gufungwa cyane nka Idamange, muri makeya nk'ifungwa rye mwebwe mwaribonye mute? Wenda turagenda tuza no ku bandi. rwose rero nyine nk'umudamu wari uhagurutse uvugira abanyarwanda, ntabwo rwose byigeze binezeza abantu, kuko uriya mudamu yari avugiye abanyarwanda kandi bababaye. uriya ni impirimbanyi ya demokarasi. rero ntabwo impirimbanyi ya demokarasi bayifata kuriya ngo bamufunge ngo bamucecekeshe, ahubwo iyo umufunze uba rwose werekanye yuko nta demokarasi ukeneye. niyo mpamvu rero nakubwiye ngo ahantu baba opoziti rwose nta demokarasi iba ihari. none ziriya nyine ni agatega Imana igenda ibatega kugira ngo yerekane ko abaruda twari mu murongo w'Imana. biriya ntabwo byadutangaza, kuko Imana yari yabyeretse umugabo ko abantu bazarenganywa, abazavuga ukuri bose bazarenganywa. bose nta kintu na kimwe twebwe abaruda n'abarudakazi cyadutungura, kuko perezida wa ruda yari yavuye kwa Gacinya bitubwira ko yabonye ibintu bizaba, ndetse akarenganywa cyane, ndetse n'abandi bose bakarenganywa. ariko bose ntituzatungurwe ko akarengane kaziyongera, ndetse ubwabo nabo bagasubiranamo, kandi koko bumva nabo biyadukaniramo bagafungana bagasubiranamo. ibyo ntabwo twabitindaho, kuko twese turabizi yuko ibyo byose bizasohora kugeza aho Imana iziyerekanira ukuri nyako guturutse ku Uwiteka. ntabwo banga igihugu, ahubwo baragikunda. yemwe isabira rero nk'abantu b'abayobozi babyumva, ujya kurenganura bariya bahungu bakemera ko demokarasi igomba kubaho, ko bari abana batangaga igihugu, ahubwo aribo bakundaga igihugu, ahubwo abo ngabo bagendaga bihandagaza bakorera ibyaha abaturage, aribo ahubwo bagitera. urumva? ahubwo rero bakagombye gufata abo bagitera bakabahana, hanyuma n'abandi bakareberaho igihugu cyose, abantu bagakunda igihugu, ahubwo aho kugira ngo igihugu bose abantu barire imiborogo ibice, ahubwo bari guhana ababatera imiborogo. niyo mpamvu rero ngewe mbona bose bari abana bararenganyijwe, ariko niko bigomba kumera, kugira ngo buri munyarwanda wese ibyo barabwira yavuye muri gereza Imana imwereka yuko nta kuri guhari, ahubwo hari akarengane k'ibihekane. ibyo byose byashimangiye, byashatse kwereka abanyarwandakazi, East Africa, isi yose, yuko iyo perezida wa ruda barafinda Sekikubo Fred ibyo yavuze ari ukuri. ubwo rero n'Imana yashatse kugira ngo bamenye ko ruda, abaruda n'abarudakazi bavugisha ukuri. barabivuze bitaraba, bibaye ku muruda mukuru araza arabitangaza, ibibera muri gereza, ibibera Indera, mu magereza hose bakamufata nk'umusazi. Imana iragira ngo yerekane ubusazi bwa barafinda ko atari ubusazi, ahubwo ari umuhanga w'umuhanga. nibyo rwose, nibyo. Ubaye nk'ushima natwe babaza abanyarwanda bose. n'ubundi iyo uzi ko ari akarengane kimitswe, kandi ako karengane k'ibihekane n'ubundi ntabwo abantu babura kurenganwa. ariko nanone ikindi uti abanyarwanda aho bageze kuregera ubutegetsi ntibakibishoboye, kubera ko ahubwo bajyaga kuregera abo banyamakuru kugira ngo barebe ko bagira gute bageze ijambo aho rigomba kugera. nicyo cyiza rero buriya, hatari abantu babangamiye ubwo bwisanzure, byajya bituma umunyarwanda aho ariho hose akarengane yagiye ahura nako akabwira uwo ari we wese, bityo katanga. twebwe rero ukuntu tubibona, nimba
ni ikintu kigaragara urabona habaho ndumva abayobozi bakuru b'igihugu barabizi bo ni urugero rukomeye iyo nk'umuyobozi mukuru uyoboye igihugu yamanukaga akajya mu turere akajya mu mirenge iyo ngiyo ugasanga nk'umuturage yaturutse Cyangugu n'urugero aje Nyagatare kubarizaho ikibazo cyangwa yaturutse i Nyagatare arakurikira aho agiye ku Kibuye agiye kumukurikira kugira ngo ukumva atangiye ikibazo mu burengerazuba cyarabereye mu burasirazuba ati nagukurikiye uko ari hano numvise uri ukareba umurongo w'abaturage kugeza ubwo habagaho no kusunika ati ugerayo ngira ngo mwigeze kubyumva niba ari Nyagatare abaturage babyigana avuga cyane rwose ati kaboneka subiza yabo bantu abasimbakira gutya niba kubera umuvundo w'abaturage noneho ibaze kandi ugasanga ni ibibazo toto byoroshye cyane byakagombye gukemurwa na meya na meya ndetse urebye ntago wavuga ngo yakagombye no kujya mu ibyo bibazo ni utubazo twagombye gukemurwa n'umuryango babakuru b'amasibo babakuru b'imidugudu bagaterana n'imiryango bakavuga ibibazo by'ingarigari kera abantu barateranaga imiryango bati uyu yarengereye undi abaserire wenda babagokera cyangwa abantu ni nka bamudugudu ubu cyangwa mutwara sibo bati hano wararengereye waryamishije umuhati byagenze gutyo utubazo two muri famiye umugore n'umugabo bashwanye bizasaba ngo bizaze byinjiremo cyangwa se bizasabe ngo wumve ngo perezida nahajya cyangwa umukuru w'igihugu nahagera yavuze aravuga ibingibi ati ibibazo bikemuke gutyo utubazo twagakemuye none niba ibyo ngibyo bitaba cyangwa bararebaga uruhuri rw'ibibazo byabaga biri kubageraho mu gihe babaga bahageze ariko bakaba badashaka ngo banyamakuru babaturage bemeye kuvugira rubanda bajye hariya bacukumbure bya bibazo bibagereho kiriya kintu si ukwanga ibibazo cyangwa gusunikira abaturage bati mugumane ibibazo byabo buriya ni ukwikiza rubanda nyine ndibuka ijambo cyuma yababwiye bamubwira ngo ibyo yabivuyeho barababwira ati ntabwo nabivaho sinanabireka ahubwo mwebwe reka njye mvuga hanyuma mubikosore murebe ko hari icyo nzongera kuvuga ati mugende ibibazo by'abaturage uwo mwumvise mumurenganura maze babure
ati kwiyitirira ngo umwuga w'itangazamakuru, burya ese iyo wiyitiriye ikintu nta kibi wakoze, tuvuge wenda wakiyitiriye nta kibi wakoze, nta kibi cyakuri icyo ngicyo, ahubwo kizanye avantage. Nk'ubu ngubu nk'urugero, nko mu rugo rwanyu hari umuntu nzi ushaka kugira ngo abagirire nabi, kugira ngo nzamenye ayo makuru nkagenda niyise barafinda, nkagenda cyangwa se nkiyita first lady, nkagenda nkabasha kumenya iyo makuru nkaza nkayababwira, mwabimpanira kubera ko nagiye niyise umufasha wawe? Ni ibintu ntabwo umuntu yabigwanira, ahubwo gusa yabigushimira ati rwose urakoze, uri baretinze abantu, utabaye abana. Ni ibintu rero bisa nk'ibyo ngibyo. Niba umuntu nubwo tutavuga ko yiyitiriye, ngiye ntabwo kugeza iyi saha ikintu cyo kwiyitirira ndacyemera, kubera ko ushobora kwiyitirira ikintu cy'umuntu mu gihe waba wasinye mu izina rye, uti wenda ni Cleophas Barore uhagarariye urwego runuru, ugasinya amazina akavuga ko ari waguhaye icyo cyangombwa ngaho, kuko uba wakoze ziribation de fonction yitiriye, wanahimbye n'inyandiko, wakoze n'inyandiko mpimbano, ariko igikorwa cyose wakoze ugiye gutabara, nubwo wagenda wiyoberanyije, ariko nta consequences ziri negatifu cyateye ku icyo gikorwa, numva nta n'ikibazo cyaba gihari, kuko yaragiye agenda agiye kwereka leta ibibi biri gukorwa. Leta rero iba ari leta mbyeyi, yagombye kureba iti dore ko ibiri gukorwa ni ibi bibi. Ni kimwe nuko wagenda ugacengera ukavuga utari abantu bashaka gutera igihugu, nubwo waba wiyisenda ariho uzanye amakuru ngira ngo bakwakirana impuhwe nyinshi n'amashyo menshi n'amashyongori n'ibindi. Mu by'ukuri rero aho ngaho uretse kubangamira cyangwa kuvuga, ngira ngo hari n'ibindi twagiye tubona, ukabona nk'inkuru uti ahantu umuntu amaze imyaka 2 aba mu mwobo. Icyo kintu twarakibonye, namwe ngira ngo mwarakibonye. Imyaka 2 aba mu mwobo, aba ahantu hadasakaye, yagirwa n'imvura. Babaza me ati ntago narimbiza, ariko ngiye kubikurikirana ni igiki? Kandi amaze imyaka aba mu karere kawe, akarere kubatse inzego, gafite inzego guhera ku mudugudu kugeza ku rwego rw'igihugu, ariko uti ndetse sinisibo, ariko umuntu yabigaragaza, hakaza abandi bishongoza ngo bishongora, ubundi si cyo yavuze cyakemuwe ni ikihe? N'ibyo bibazo kubona bitarakemuwe nabyo rero ugasanga ni ikibazo gikomeye. Rero twari twetidiye hanini ku buzima bw'igihugu, nuko tubona ibintu byakagombye kugenda. Hari aho mujya mugera muti hakenewe indarusha, arusha buriya mu muco w'abanyarwanda cyangwa mu cyo abanyarwanda tuzi ni imishyikirano, mpuza abanyarwanda bose bo mu ngeri zose, abari hanze, abari mu gihugu n'abari hehe hose hirya no hino, tukicarira iki kibazo tukareba uburyo cyakemuka. Icyo gitekerezo ni igitekerezo cyagombye kwakirwa, ndetse si natwe twagombye kugitanga igitekerezo, cyagombye ahubwo gutangwa igitekerezo n'abari ku butegetsi, cyane ko ari nabo banabifitemo inyungu nyinshi cyane. Mw'ibyo biganiro byagombye guhuza abanyarwanda, niba koko bavuga bati ni leta y'abanyarwanda ikwiriye gukorera abanyarwanda, nicyo kintu niko kuri ko hagombye kubaho. Ariko mu kubiharana byanze bikunze bizageraho bizaba. Hari ibintu nanone turi none mu buzima muri rusange bw'abanyagihugu tugenda tubona. Hari ikintu ubona ko iki gihe kigiye kiriho cy'ubujura, aho kugize usa n'ugikomozaho, nubwo wavuze uti ibibazo bigenda biba, mubona bizagira ingaruka cyane gukinja abantu, kukwataka bakakwambura ibyawe byose mu nzira. Urubyiruko cyane rwo ruri kwishora mu ibyo bintu. Icyo kintu namwe murakibona aho mugiye muri? Murakoze cyane rwose, kubera yuko nyine babanga yuko abo banyamakuru nyine bagenda kuri tele bagahura n'abantu bafite ibibazo, rwose ahantu hose barataka. Usanga nko mu karere, no mu nkama za Rusororo barataka, za Kanombe bagataka, hirya no hino barataka. None se nimba abana b'urubyiruko b'abasore cyangwa se n'izo nkumi usanga barangije amashuri, ugasanga nta kintu bigeze babateganyiriza kugira ngo babone imirimo, noneho bakicara bagategereza, ugasanga umwana arangije haciye n'imyaka
y'imyaka nka 12 15 yicaye mu rugo imbere y'ababyeyi agatekereza amafaranga bamurihiriye agatekereza n'uko nta kazi afite kandi wenda uwo barangirije rimwe ugasanga wenda akora muri banki runaka cyangwa se ni umusekirite ahantu runaka mu biro bikomeye kuko ari umwana w'umuntu wa runaka ukomeye ufite abamuzi wa mwana ntagenda akigunga ugasanga nibo bagiye mu biyobyabwenge kuko batatekererejwe hanyuma ugasanga nibo bagiye muri byo guhura n'abantu b'urugomo bakabacapura amashakoshi cyangwa bakamburwa ibintu hirya no hino ntabwo baba bataka si bose cyane baba iryo manzi ugasanga bararara basimbuka ibipangu by'abantu biba iyo myenda cyangwa se batera katarina biba amatebe y'abantu ugasanga abantu bararara bahangayitse ntabwo biterwa neza byose yuko babuze abanyamakuru kugenda gutara n'izo nkuru ngo babivuge hanyuma abayobozi babifatira icyemezo babice noneho ibibazo bicika mu gihugu n'abo bana bafatwe bahabwa akazi ubu se abantu bicaye hanze aha barababazi ko abashomeri ari benshi cyane ubu se ko batigera bateganyiriza abo bana abana bacu bakaba barangiritse ugasanga ahubwo barimo barabivuga ngo abana ngo mu gihugu ngo baba barananiranye ngo babaye ngo za mayibobo ngo rwose ngo bahindutse ngo abana ngo mu biyobyabwenge ngo ni inzererezi ngo ni ibibobo ugasanga barirwa babayoragura bari gushaka kugira ngo babayore babakute za panagare bajye kubafunga ugasanga igisubizo bakagishakira aho kitari ahubwo bakafashe barebye igitera abo bana kuzerera n'ubwomanzi bakagikemura hanyuma bagikemura bakaba bishe igitera hanyuma ugasanga ibibazo mu gihugu by'abana b'inzererezi n'abashomeri byose nta biro kuko umuntu iyo yagiye agatinda ku kazi ntabwo ubwo bubanzi buzaza yahera tundi akora waramushingiye ikintu runaka akora hanyuma yakora akazatekereza uburara bwo kujya mu buraya cyangwa se byo kujya kwiba ntabwo yabibonera umwanya iki kibazo cyakabaye kigenda abaturage n'abanyamakuru bakaza bagasanga abaturage n'ibyo byose bakabivuga hanyuma ikibazo cy'urubyiruko abana bacu tubyara kigakemurwa kuko cyagiye hejuru bacyumvise kigakemurwa ariko ntabwo gikemurwa ntigifite abakivuga ahubwo kubera ko badashaka no kucyumva politiki yo kuvuga ati turebe uburyo turamburusa abantu b'abashomeri batagize ikintu koko bagezeho batarabona n'iyo mirimo bategereje noneho amafaranga menshi akaba ari muri politiki ahubwo yo guhanga udushya no guhanga imirimo mishya abaturage bagombye gukora kuko kuvuga ngo uziga urangize imanite urangize kaminuza numara kurangiza ngo bazakubwire ngo jya kwihangira umurimo kandi nawe warabitinye kandi nanone wareba n'ugerageje kugira ngo ajye guhanga umurimo gira ngo ni ibintu tugenda tubona hirya no hino urahanga umurimo nanone bakawirukankaho bakiruka bakwirukankaho njyewe aho bagenda hose usanga birukankana abantu ucuruje nk'utwo twose tw'amandazi bakamwirukaho bakadutwara ucuruje utwo tuvoka bakatwirukaho bakadutwara ucuruje ubunyobwa bakatwirukaho bakadutwara ukavuga ngo ese kuki baba bavuga ngo abantu bahanga imirimo bayihanga bate nicyo kintu nyine ikintu twibazaho kubera ko twese ntawe ku isi hose uzaza hano akavuga ati hari igihugu kitabamo ubuzunguzayi rwose n'abo muri Amerika turavugana no mu Burayi turavugana bati dore reka tukwereke dore ahangaha bari kuzunguza dore aha bari kuzunguza dore hano gutya na gutya ariko hano mu Rwanda ngo ni ukwanduza umujyi ni gute umuntu nyarwanda nyamunyarwanda wambaye neza uri kwishakira amafaranga bavuga ngo ari kwanduza umujyi
ibyo bintu abanyarwanda benshi ngira ngo bagiye babigerageza, kandi ni ikintu tuzi abantu bagiye bahera ku tuntu dutoya bakazamuka bahereye ngo ku bibabi by'itabi, ku masegereti, bahereye ku tuntu duto bakize benshi abantu. Umuntu akora management ngo umwana yica agafundi bangana, baba bahereye ku dutoya, ariko ntibashaka ko abo batoya nabo batera imbere, ariko ari ikintu cyagombye kubahirizwa. Ubuzunguzayi rero ubona nibwo bushobora kuzamura umuntu bukazamugeza kuri level yo hejuru, ariko niba ushaka ko atera imbere, kora management umurebe uti wowe muzunguzayi muri mwishyirahamwe iri n'iri n'urugero, makarita n'ibindi bintu byinshi, turebe kwa kundi baka abamotari ngo amafaranga y'abamotari ngo buri kwezi niba ari buri kwezi ari buri munsi ngo bagatanga ngo umusanzu, niba ari umby'abamotari numvise ngo amafaranga bagenda batanga mu kigega cyabo, aya akaba agomba kubazamura ati twakoze ibikorwa ibi n'ibi ku kigega cyacu. N'abazunguzayo nabo bakaba bafite ikigega cyabo bagenda bashyiramo, uko bagenda biteza imbere bazamuka niko ejo bazajya mu mabotike no ugakora estimation cyangwa se valuation buri mwaka, ukavuga uti icyiciro iki ni cyavuye mu kuzunguza duke cyageze mu kuzunguza byinshi, iki cyazamutse cyageze mu mangazini. Kandi tunanashingiye ku bibazo bihari turi mu bisesenguzi muri politike y'igihugu cyacu, tukaba rero tukiri kumwe na First Lady Madame Wabarafinda, perezida wa RUDA, niwe turi gukorana ubu busesenguzi, niwe turi kureba ukuntu ibibazo byagombye gukemuka. Ni n'ibintu byiza cyane kugira ngo umutegarugori ahaguruka avuga ati umutegarugori agomba guhorana ijambo kandi agomba kuvuga, aho kugira ngo abategarugori bajye birirwa barengana. Nk'abo barengana bose ari kuvuga cyangwa se twese tuvuga ni abategarugori benshi b'abazunguzayi tugenda tubona birirwa ni bande bajyanywe kwa Kabuga, nibo bataye abana mu rugo babajyanye kubafunga babuza ababyeyi babo. Ibyo byose umutegarugori ngo kwisonga, umuturage kwisonga. Mu by'ukuri icyo kintu namwe mucyumva ko ari intero iri muri Rwanda, ni indirimbo iri muri Rwanda ngo umutegarugori imbere, umuturage kwisonga. Nibyo koko umuturage kwisonga, umutegarugori kwisonga, uko mubibona? Irageze
dufite imfungwa muri gereza, hari abantu bakubitwa muri gereza, kandi ibyo byose niyo mpamvu abaruda n'abarudakazi twebwe twavuze ngo umunsi Imana yadushyize yatuvuze ngo ni mwebwe bise, niyo mpamvu twamaze kuvuga ngo abagereza bose bazafungurwa, gereza zisibwe, ahari magereza hubakwe inganda, amashuri, amavuriro, hubakwe ibintu by'ingoro z'amateka, ibintu byose byabereye mu Rwanda, kuko hari ingoro zizashyirwamo mirage. ubwo ngubwo kuko abagereza kandi nkongera gukomoza ku biryo, ese ubundi bagiye nabo bagaburirwa imiceri, bakagaburirwa wenda ubwo buwunga, ibyo bigori byo kubarwaza ibifu kugira ngo bapfe vuba, ubundi ibyo byakuweho ko imisoro baka imisoro myinshi, abantu bagatanga amafaranga by'akamama byinshi bagaburiye imfungwa, bari nabo baba babafunze, ko bakita kureba babafungisha, ahubwo bakita kureba mu bafunzwe, ugasanga nibo bibazo, nk'amagereza yuzuye abana b'abantu, babura icyo babagaburira, sibo baba babafungishije. Ahubwo ngewe ikintu nasaba nka guverinoma
hakibukwa ko harimo ababahohotera abandi bagahinduka ibitare kubera ko batawe nabo n'abantu babahohoteye, bakamenya ko harimo kwitabwaho bose batavurwa kuko badafite imiryango, bose abagereza babayeho nabi nabo bakibukwa. Niyo mpamvu abaruda n'abarudakazi tuvuga ngo twebwe bose twari gukuraho iyo tujyaho, twari gukuraho ibyo byose kugira ngo turengere na wa wundi washyizwemo na wa muntu, nimba ari umusirikare runaka cyangwa umupolisi runaka washyizwemo na fande we, tukamuteza imbere tingana akavamo, kuko ugiye gutabara ngo mvugururu harimo abasigaramo nanone barenganyijwe kubera ko tuzi ako karengane twagiye tubibona ko harimo abarengana baba bageretsweho amadosiye n'abashaka yuko runaka adatera imbere, runaka ataba umuganga kumuruta, runaka ataba porofesa kumuruta, runaka ataba umunyapolitike kumuruta, runaka ataba umunyamakuru akamwamamarana, runaka ataba umuhanzi ukomeye cyane akamamara. Ibyo bintu nibyo abantu bafungirwa, kandi ugasanga bazize yuko badashaka yuko bamamara, kandi kwamamara kw'abo bantu nabo ubwabo ni uguhesha isura nziza igihugu. Bavuga ngo mu Rwanda hari ibyamamare, mu Rwanda hari uyu n'uyu w'icyamamare, mu Rwanda n'uyu hari umukinnyi w'icyamamare, mu Rwanda hari umusirikare w'icyamamare uzwi rwose uzi kugeraho. Ariko iyo umaze kumenywa n'abantu benshi, ikibazo hari abanyamashyari bahaguruka bakagenda bakaremera ibyaha abantu. Ibyo rero yewe numvaga abo bantu bagenda batahura abo bantu barenganya abandi bakaba aribo bahana, aho guhana abatunga agatoki dore harimo abantu barenganya abandi, ahubwo abo bantu bagaba intwari z'igihugu, igihugu kikabakunda kikavuga ati aba bantu badutungira agatoki abantu barera, reka tubikurikirane nitusanga ari byo wa muntu tumuhane, n'abandi bazatinya kuvuga kugira ngo b'abaturage cyangwa b'abanyamakuru batabatunga agatoki. Murakoze, iki kintu mvuze ku mfungwa. Ijambo ni ijambo. Urakoze cyane. Ku mfungwa hariho ibintu byinshi cyane kuko ibyo byinshi tujyana tubona, ibyo kurya nabi, hari no kurara nabi, n'ibyo byo gukubitwa, guhohoterwamo, ibyo bigiye bibamo. Hari ibintu byinshi wenda avuze tuzagarukaho, tukaba tugenda wenda munabyerekana muti urugero ibi n'ibi wenda nuko ikiganiro kiri kugana ku musozo, ariko tukazafata igihe noneho cyo kwicarira ku yindi urugero ibi n'ibi byose tuzabifatira nanone ikindi gihe mu bundi butumire bw'ubutaha. Ariko icyo twari turi kwibandaho ku mfungwa, hari ikintu cyavuzweho cyane ati aha ari amagereza agasenywa, cyangwa se urebye amagereza ari mu Rwanda, aya magereza yose uyafashe ugafasha abantu bagiye barimo ukabahamwa akazi wubatsemo uruganda, igihugu cyahita kiba paradizo. Urugero Pierre Damien ati hafunze abantu barenze 100,000. Bari abantu 100,000 bafunze bakora, tuvuge ari abakozi b'izo nganda z'izo gereza. Igereza yahindutse uruganda, tuvuge ugafata nka gereza y'Amageragere ukayikubitamo uruganda, abantu barimo bafungiyemo bagera mu 10,000, urwo ruganda rukaba rukoresha abo bantu bangana gutyo, bazatunga imiryango myinshi cyane, inshuti n'abavandimwe n'abandi bantu benshi. Ugafata nka gereza ya Gisenyi nuko nguko, ugafata gereza ya Bugesera, gereza nyinshi ziri mu Rwanda. Nkeka ko uturere twinshi tugiye dufite amagereza. Nyine ariko ubundi gereza habamo abo bantu bangana gutyo bose, sinakubwiye ngo biva ku bantu babagereka hirya. Ubundi gereza zuzura abantu nk'abo gute wenda abanyabyaha bishe, ubundi gereza igomba kujyamo umuntu wishe, umuntu wateka atari n'agakomeretsa abantu cyangwa se agasahura ibintu runaka. Ariko umuntu ugasanga umuntu ngo yakurebye, ureba ngo umuntu nigeze kumva ari umuyobozi uvuga ngo abanyamahanga ngo baraje ngo bagera ngo mu iduka ngo ry'abantu, mbona akavidewo harimo abadamu ngo abanyamahanga ngo baje ngo kureba ngo bagiye mu iduka, ngo hanyuma ngo abo bagore batangira ngo kuvuga abo banyamahanga, ngo hanyuma ngo bakora n'umwana wabo mu misatsi, ngo hanyuma ngo abo bantu ngo barajya kuregana ngo babavogereye ngo biki. Ubwo se abo bantu ngo bajya kubafata, abo bagore batabwa muri yombi. Ibyo ni ibintu byagereza koko, ibintu bifungiye umuntu. Ibyo kugira ngo abantu babaho gupfutse nimba wenda uwo mwana baramwishimiye, nimba ari abanyamahanga, abo bana
oya hari ngaho rwose ijambo ni ijambo. hari ibifungo biba mu by'ukuri biba umuntu afunze mu buryo budafututse ngo yangishije ubutegetsi abaturage, icyo kintu bakagifungira umuntu. Uri umutegetsi ngo bakwangishije abaturage, bya bindi tugira abana mu ngo, umwana akaza kuregera ngo papa ngo cyati mama ati arandebye arimo arambwira nabi, ni nk'ibyo ngibyo, andebye nabi arantutse, ngo yagize gute? Ubutegetsi bukomeye butajegajega abaturage bashobora kubwanga cyangwa bugahora kuki bwikanga abaturage? Udufungo nk'utwo ngutwo nitwo tuba tuvuga tuti hariho ibintu abantu ku mugani umuntu yagombye gufungwa yakoze ikirirego, icyaha kimwe kidasanzwe, yishe umuntu, yakoze violi y'umwana n'iki, ariko nabwo ntibafungwe bagiye kwicwa mu bwonko, ahubwo bagafungwa bagiye kwigishwa, bagahabwa bakigishwa, bagafata amasomo y'iyobokamana n'iki byose ku buryo asohokamo yaragoroha kugira ngo ajyemo agiye kugorekwa. Ntabwo imfungwa rero yakabayeho akubitwa, aryama nabi, arya nabi, abayeho nabi. Rero turi kugana ku musozo w'ikiganiro, ndumva hari tunashoje, ariko hari ijambo ry'umusozo. Ni rya jambo ry'umusozo tugira ngo udusoreze rwose, kugira ngo ntabwo nkubwiye ngo ni ugusezera ku banyarwanda kuko ntubasezeyeho, ahubwo ni ukubabwira ati tuzongera, ahubwo tubaye dusubitse ibiganiro, buryo usezeye ngo abagiye burundu, kuko n'ubundi n'ubutane tugukenera uzagaruka kandi urahari. Rero ni iki watubwira mu gusoza? Murakoze cyane. Rero yari fasire de waganiraga na Kuriganza, rwose murakoze kandi kudutunga mikoro, rwose mugira amahoro y'Imana, n'uwashaka kuwukoraho atakare muri politiki, kandi njyewe nkaba nifuriza, dore turi mu mwaka ushyira wa 2022, rwose tukaba tuvuye mu mwaka wa 2021, rwose njyewe nifurije umwaka mushya muhire abanyarwanda n'abanyarwandakazi, nkabifuriza umwaka wo kutazabarya ahubwo bazawuge, umwaka wa 2022 uzaturinde korona, ibirwara by'ibyorezo byose bitandukanye. Umwaka wa 2022 rwose ndabifuriza abari hanze mu gihugu rwose kuba rwose Uwiteka yateramo umutima abinaha rwose bakagira rusha, bakongera bakaba bamwe nabo bakagaruka mu rwababyaye. Bifuriza umwaka mushya muhire buri munyarwanda utuye mu Rwanda cyangwa se East Africa, Afurika yose n'isi yose, kuba yaba mu gihugu cyamubyaye aho guhora babariye hanze, kuko ubuhunzi ndabuzi twabubayemo bwari bushaririye rwose buraryana. Niyo mpamvu mpa agaciro abantu bari mu mahanga hose, abanyumva baneze amatwi, kandi ndifuriza n'umwaka mushya muhire abari muri gereza wa 2022, abo bana bose bafungiwe akarengane k'ibihekane, rwose abo bahungu barenganyijwe kuko batungaga mikoro abaturage, harimo Karasira Aimable, harimo Theo, harimo Cyuma Hasani, harimo ba Mushayitabo, harimo ba Rashidi, harimo ba Biatel Mutindo, harimo abitwa ba Jamari, harimo ni benshi mbese abari muri gereza bose, abo ngabo bose nibo mvuze, nibo nzi nakurikiranye byabo. Harimo bayidamange umunyapolitike bita undi bavugaga ukuntu nyine byamugendekeye umugabo we wo mu ntara bo mu majyaruguru. Harimo abagore bose bonzi bafunzwe, harimo abapasiteri nzi bafunze, harimo abaturage benshi abo bagerekeweho ibyaha.
nuko rero reka tugane ku musozo w'ikiganiro tubabwira tuti ikiganiro tuzongera ubutaha. Imana ikomeze ibarinde kandi turi kumwe mu biganiro bikurikira. Reka tubibutse yuko umurongo ufunguye ushaka wese kugira icyo yatuganiriza cyangwa se yatubwira, karibu ku murongo wacu, akamenyetso ko guteranya 450 728 944 144 iyo Tigo ni no kuri WhatsApp. Icyo ushaka kutugezaho, karibu. Imana iri kurinde kandi ikomeze ibane namwe. Mukomere kandi mugubwe neza. Ciao.